Amakuru y'urupfu rwa Hakuzimana Zayasi na Nyirabanga Mwabarise bari basanzwe bakora mu ifamu y'ubuhinzi n'ubworozi iherereye mudugudu wa Rukurazo mu murenge wa Masoro mu karere ka Rulindo yamenyekanye mu gitondo cyo kuri uyu wa gatatu ngaho bishwe urw'urubozo bishwe na Nizeyimana Patrick usanzwe ari umufundi ubwo BTN TV twageraga twasanze Nizeyimana Patrick yamaze kwishyikiriza amaboko y'urwego rw'ubugenzacyaha RIBU bakorera kaje vuba bamwe mu baturage baganiriye natwe bashimangira ko Nizeyimana Patrick kugira ngo afate umwanzuro wo kwica banyakwigiye ndera ngaruko bari bagiranya amakimbirane mu kabari bari barimo kunywera mu rwagwa ngakakabari gaherereye mu gasantere ka Shenga muri naho akabari mu murenge wa Masoro ngo ni nyuma yaho Nizeyimana Patrick yari yasabye nyirabazira mwabo Arise ko baryamana ngunda kamurahiri yagakara ko badashobora kuryamana ngo kuko afite umugabo babana ibyaje kuzamura umwuka mubi bagatongana nawe agafata umwanzuro wo kujya kubihisha haruguru y'urugo rwa nyirabuko Hakuzimana Arise ari naho yabatsinze abantu nkabari yakwicwa mu buryo budasobanutse byatubabashe babatemaguye bamenaguye imitwe ku buryo mbese no kuba ducisha imbere babajyana ni nko kuyobora udupande pande niko nabonye babazingazinganiye mu ihema igihano cyiza cyambere nabanje kumusabira kubanza kozwa nk'icyumweru atarya rwose ubutabera bugashishuza ariko numva nta gushishuza kurenze kumukatira kiriya gihano gisumba ibindi nge ndabona ari amahano y'indengakamere umuntu atabona uko abisobanura n'uko abivuga ni ukuvuga ngo njye nahageze saa kumi akimara kuhava nyine amaje kubica yabishe nabi yabashinyaguriye ntago sinabona uko mbivuga yafashe umutwe w'umumama arawucoca neza aracoca iki cyose aragicoca uko uzi bacoca umutwe w'inka nawe niko yamugize aragaruka yandukirira ku mugabo nawe umugabo yaguye asa n'ububitse inda aragaruka aracoca iki ngiki aragicoca neza arakirangiza uretse kubona wenda iki cyahanga gusa ahandi hose yari yaharangije neza utabona isura y'umuntu umuntu ukiri muto ufite amaraso yo kuba yakora ntabwo twakekaga yuko yatega abantu kuri ra rwego kuko yabisha urupfu rubi cyane urebye urupfu rwabo nta kindi kuko nta cyemezo cya muganga cy'uko arwaye mu mutwe birumvikana ko uburyo yabishe yanyweye ibiyobyabwenge uwahoze ari umugore wa Nizeyimana Patrick nawe ngo yagerageje gushaka kumwica nayo ntandaro yo gutuma batandukana ngo aragiye kumutera icyuma akakimutera mu kiganza avuga ko ngo uyu mugabo we n'ubusanzwe yari asanzwe afite ingeso yo gukunda abagore cyane akaba kandi ngo yari amaze iminsi yirahira ko azivugana Hakuzimana Zayas ubwo nyine rero abigambiriye nyine n'ubundi kwica ariko nyine ngo yabikoze nyine n'ubundi nyine yabikoze n'ubundi kuko n'ubundi yajyaga bivuga tubana twaganiriye na nyirabuko Hakuzimana Zayasi ari ubyara nyirabazira mwabarise mu ijwi ryuje agahinda kenshi n'ijwi ry'ubukecuru agira ati umugore umwe n'uw'imbere aha niwe waje kumbyutsa mu nyombya ati ntuzi ibyabaye ntuye aransindagiza rero angira ku irembo uwo bishe n'icyana kiba hakurya hariya ariko ayo maroberwa nibwo nayumvishe yatangiriye yaje gusurwa n'umuyobozi w'akarere ka Rulindo ari kumwe n'uhagarariye polisi muri aka karere baramuhumuriza bamubwira ko barakomeza kumuba hafi yabaga hariya ku mugore witabiriye kera umukozi umwe mu bayobozi b'iyi famu y'ubuhinzi n'ubworozi banyakwigendera bakoragamo badutangarije ko impfubyi eshanu uyu muryango usize bazakomeza kubitaho nitwa Juliette Yaramba ndi directrice w'iyo kampani papi n'ubundi babaga mu ifamu kuko natwe tuba mu ifamu kugira tubashe gukora neza turi impande y'ibikorwa byacu abo bana batanu asize n'ubundi urumva ko ari twe tugomba kubarera kuko ni nanjye wari warabajyanye mu ishuri nyuma y'aya marorerwa yakozwe na Nizeyimana Patrick abaturage bashimangira ko ngahanini byaba byatewe n'ibiyobyabwenge haje kuba inama yitabiriwe n'ubuyobozi guturuka ku rwego rw'intara inzego z'umutekano zirimo ingabo na polisi bahumuriza abaturage Madamu Nyirarugero Dansira guverineri w'intara y'Amajyaruguru yasabye abaturage gutangira amakuru ku gihe mu rwego rwo kwirinda urugomo nkuru twinde rero kuba yende twahishira ikibi
kugira ngo kwicungira umutekano ko tutangira amakuru ku gihe tugakumira icyaha kitari cyabo ibyo byiza gutira mu gahinda ahangaha kandi iyo haba gutangira amakuru ku gihe uyu wakoze amabi aba yaragiriwe inama agahinduka ku buryo ataba yatuvukije abaturage babiri ndagira ngo mukomere kandi mwihangane ubutabera burukora akazi ndizera ko bazakora mu nshingano zabo uwakoze amabi nk'aya ngaya nawe akayibazwa dukurikije uko amategeko abivuga uhagarariye polisi mu ntara y'amajyaruguru chief superintendent of police francis muheto yasabye aba baturage ko bagomba kugira umutima wo gutabara ngo kuko ugereranyije aho banyakwigendera babatemaguriye hakagombye kuba hari abaturage byibura babyumvishe bagatabaza bwangu nkuko wabwiye rero ndi umuyobozi wa polisi mu ntara ubu tuvuye i Musanze kubera iki kintu cyaraye kibaye hano birababaje ubundi twakabaye tuza mu bintu biganisha ku majyambere biganisha ku bindi byaduteza imbere atari ibingibi byo kwicana rero icyo twumva ni uko iyi ngeso nk'iyi ikwiriye guhagarara ibyo twabonye twarabibonye ntibihagije umuntu w'imyaka 20 n'ingahe uriya wishe itanu akadukira umuntu mukuru ufite imyaka 40 n'ingahe agatekereza amakuru numvishe nuko ngo yaramaze igihe anabivuga ko azabica arabahora iki ntitubizi turacyabishakisha ibyo ni ibintu yenda turi bukomeza tugashakisha ariko urabishaka ugashaka impamvu ukayibura neza ntuyibona neza yatumye ava hejuru iriya ngira ngo bari kumwe hejuru iyo baramanukana uko numvishe yambuka hakurya hariya ngira ngo ni wabo akura ibyo aza kwifashisha mu kwica abantu arabatemagura aramanuka atyo aragenda muza sitasiyo ya polisi aragenda ajya kuvuga ibyo yakoze bamwe numvishe bavuga ubusinzi nubwo atari byiza nabyo gusinda ariko wumva ni ubugome cyane kuruta ntabwo wabo wasinze ukamanuka hejuru hari ukambuka hakurya ugafata umupanga sinzi ibyo yafashe ibindi n'inkoni aragaruka aza kubategera hariya hanyuma ahava n'amaguru agenda ibirometero murabizi kuva hano kugera kuri polisi ajya kuvuga ibyo yakoze ni ukwigamba ibyo yakoze birababaje rero nta munyarwanda wari ukwiriye kuba agipfa muri ubu buryo turi kumwe abaturage kandi ubungubu nitujya gukurikirana turaza gusanga impamvu ari ntayo ihari mwakabaye muyizi hano uraza gusanga ari ibindi wiyendetse ngiye mu mabanga tutarageramo neza ariko uraza gusanga impamvu ihari itari idatosheje kugira ngo umuntu afate undi muntu amuteme sinzi amasaha uko amasaha bambwiye ko yari akuzemo ariko no kudatabara nabyo niba bavuze simbizi turacyabikurikirana niba batabaje ariko umuntu umwe gufata abantu babiri agatema ntawe uvuze ntawe ugize ute ntawe utabaye ntabwo byumvikana aho byabereye iruhande ni kwa mama we mwanya kwigendera ngira ngo umudamu iruhande mwabonye ko hari n'urugo abantu barahatuye aho bavuye hari abantu hakabaye hari ubyari byose gutabara yenda ukahagera ugatinya ko afite umupanga ashobora gutema ariko ukavuza induru n'abandi bakaza iyo ngeso ni ingeso mbi yo kudatabarana nayo ntabwo nava hano ntayivuze ni imbi
ugakingura idirisha uti byo ntabwo ari ibyanjye ukongera ugashara kujya ugashekeka mudamu ngira ngo asize abana bangahe atanu hari ubwo babaye abandi naba leta abo nabo bagiye gukora muri ubwo buryo badafite ubarera badafite uba bapfonka umubyeyi ejo jo ubona buzasanga batangiye gutema kubera ko barejwe umubyeyi yaratemwe ntekereza ko n'uwatemye nawe afite umwana cyangwa abana simbizi aramufite ubwo nawe agiye gukura atera ikirenge mu cyase kubera ko ntabwo afite umurera murumva aho tugana batanu b'umugore n'umwe babaye batandatu bashobora kuzakura ukisanga bisanze muri ibi bintu by'ababyeyi babo bari barimo nzi ukuntu numvishe n'umugore nzi ntabwo ndabijyamo neza ariko nawe imibereho ye ishobora kuba itari myiza cyane ukibaza n'amagambo yavugiwe hariya ngo ajya kumutema ndimo ndabikurikirana kuri ndabona hari aha abantu bagira ariko hari ijambo ngo yakoresheje itari ryiza abwira uwo mugore ibyo ashaka ko bakorana mbere hanyuma uriya aramusubiza ati mfite umugabo wanjye undi ngira ngo aravuga ati niba ari ibyo reka nkwereke ko ari jyewe umugabo turabasaba iki rero polisi turabasaba ndetse n'izindi nzego zifatanyije cya mbere ni ugukundana muranyumva bavandimwe ntabwo waba ukunda umuntu mugenzi wawe muturanye ndetse n'umunyarwanda mugenzi wawe ugafata umupanga ukamutema nk'utema igiti ntabwo wabona izo mbaraga rimwe kabiri nk'utema igiti birakunda nkuko ko harimo urwango uri hejuru noneho ukongera ukamugusha ukongera ugatema uwa kabiri nta rukundo rurimo icya kabiri tubasaba ni ukumenya abantu nk'abo ngabo uyu muntu mwarimu umuzi si ubwa mbere mwarimu umuzi ko ari umunyamahane ari umuntu ushobora kuba ari umuntu mubi ndetse numvaga bamwe bavuga ngo yanabivuga ko azamutema ni ukuvuga ko mwarimu ubizi ariko mu gaceceka bikageza igihe umuntu atemye mugenzi umuntu nko ntabwo ari mwiza uramuhishira ejo akagira gute akagira ati turabasaba rero gutanga amakuru kugira ngo duhereho dufate abantu nk'aba ngabo aka gace rero numvise ngo harimo ni abantu nk'abo ngabo bashaka kwigira ibihaze ngira ngo turabasaba amakuru kumenya abo ari bo tubafate bafatwe bajye aho bagomba kujya sibyo ntimubeshyere abantu turaza turabyigiramo ariko icyo nicyo ntekereza yenda amakuru ndimo ndayakurikirana kuko uyu muntu icya mbere yari igihaze muranyumva bavandimwe nyamuneka musigeho sibyo mureke kugonganisha abagabo ntabwo ari byo iyo uhari udafite umugabo gutyo ugenda hirya no hino urumva icyo ushobora kuvamo icyo ari cyo murabyumva iyo uhuye n'umugabo nawe uri aho ngaho nawe n'abagabo nabo ni uko si abadamu gusa kuko hari abo ngabo nabo b'abagabo bameze gutyo tunasabaga abayobozi b'aha ngaha rero umuyobozi w'ahari hehe mudugudu reka da nuriya ya musaza se ko mbona muzamushaje nagusabaga muyobozi yigumira aho ngaho na bagenzi bamufatanya ko ibintu bikwiriye guhagarara muvugaho mwumva twabafasha aho mwumva mufite ikibazo tube twabafasha
ariko kugeza ubu ngubu nta kibazo twari tuzi hano twa abantu bahanyura ntacyo batubwira ko hari ikibazo kimeze gitya ariko amakuru turimo kumva nuko ashobora kuba harimo abantu bibihaze nkabo niba bahari reke tubamenye hanyuma turebe icyo twakora ndumva ari ibyo nabasaba asigaye nukwihangana bapfushije mugafatana mu mugongo ibintu bibaho nubwo wenda byabaye muri ubu buryo ariko bibaho turavuka tugakura amaherezo twajya dute ibyo gupfa ko tuva kuri isi ntitubizi umuntu avaho mu buryo bwe n'undi bwe n'undi bwe ariko ibyiza ni ukuvaho nk'uko byateguwe ntabwo ari ukuvaho imburagihe nk'ingi umuntu akaza agafata ibipanga akagutema ntabwo bikwiriye ku munyarwanda n'iki gihe tugezemo ubuyobozi bw'akarere ka Rulindo bwashimangiye ko burakomeza kuba hafi iyi miryango y'ababuze ababo bakabafasha mu gikorwa cyo kubaherekeza mu cyubahiro BTN TV mu murenge wa Masoro mu karere ka Rulindo mu majyaruguru y'u Rwanda ndindahiro Valence Papi.